wapemo mbili. Fire! Jesus. Ndagutegeka mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Fatana ko biri hano, hepfo hibose biri hano. Amen. Mu izina rya Yesu. Toka kimbia. Ubushobozi bw'Imana, ubushobozi bw'Imana, ubushobozi bw'Imana, ubushobozi buhoraho, ubushobozi. Yes, Lord. Toka namoje, toka tunakamuru. Shinda Yesu. Ribisike robo sike tute. Mu izina rya Yesu. Durutse umuriro w'Imana, durutse umuriro w'Imana, durutse umuriro w'Imana, durutse umuriro. Imana nkorera, Imana nahoro, Imana nziza, Imana amasezerano. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Shira mu nkomezi bandanya bakwirukana bamudayimoni we bari bamushyize amaguru. Mu izina rya Yesu ndagutegeka bamuyobotse ubushobozi buhora, ubushobozi bukiza turacagamura ibyo bari barafunditse. Mu izina rya Yesu ndabona bamushyize hejuru y'ikinogo, ndamukuyeyo arirutse arahunze arazimuwe. Sohoka iminsi y'umuntu batongereyeko iyo basokuruza bapfuye. Ndagutegeka urasohoka bamuzimuwe mu izina rya Yesu. Bisigaye mukeruke bigeze fata wewe agakina bisigaye. Ubushobozi buhoro. Shinda Yesu mu izina rya Yesu. Onombo Yesu katika shinda Yesu Kristo. Komera amashimwe Yesu. Amashimwe Yesu kubana Yesu. Ribisi turatesha agaciro ibibakoze, turamanuye ibibamanitse mu izina rya Yesu. Turasenga Imana. Egera hano. Mene tuteke robo sike mene ta. Mana ndahamara ubushobozi buturira butesha agaciro inoti bamanitse ahantu. Ibyigo byose bigapfa, ibyigo byose bikazimanana, ibyigo byose bigahomba. Hari ubushobozi waduhaye bwo kubitarariza mwembi bizabarozi, mwembi bizikuzimu. Onombo Yesu turibisike tutekemeta mu izina rya Yesu. Iyi noti bahamanitse hagati y'imisozi, hagati y'umwonga. Mu izina rya Yesu ndayipesha agaciro, ndayikoroye, ndayiturire. Reka ibyo batongeye byose mu izina rya Yesu. Onombo Yesu bibitabusa uhereye umwanya robo sike tutemeta. Aya maboko reka asubire kwakira umugisha, asubire kuranirwa mu izina rya Yesu. Ibitangaza n'ibimenyetso bikoreke. Mana ndagushimiye kuko bikomeye, kutananirwa, kudahinduka. Imbaraga zawe n'ubushobozi n'ububasha bisubire gukoreka mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.